Haleluya, haleluya! Yesu nashimwe cyane. Reka dusuhuzanye tuzamura amaboko, dushimira Uwiteka uwayaturinze, dushimira Uwiteka uwayaduhaye imbaraga, dushimira Uwiteka uwaduhaye umwuka wo guhumeka. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu nashimwe cyane. Ijambo ry'Uwiteka muri Matayo ibice 5 haravuga ngo hahirwa. Haleluya! Ngo hahirwa, ntago hahirwa abakire, ntago hahirwa ababyibushye, ntago hahirwa abeza. Ariko ku murongo wa 8 niho nkunda cyane, havuga ngo hahirwa abafite, haleluya, imitima iboneye. Haleluya! Ngabo nibo bazabona Uwiteka Imana. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Natwe tujye duharanira kugira ngo tuboneze imitima yacu, kugira ngo ibyo tumva, ibyo dushaka, ibyo dukeneye n'ibyo turimo, Uwiteka byishimire. Haleluya! Ndashima Imana rero ishobora byose inyemereye guhagarara imbere yanyu, ihabwa icyubahiro igihe cyose. Ngashima n'umushumba we wabyemeye kugira ngo nanjye mbashe kugira icyo mbwira ubwoko bw'Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Yesu ni mwiza. Haleluya! Yesu ni mwiza. Buriya ikintu gituma Yesu ari mwiza cyane se murakizi? Gituma atandukana n'abandi bantu bose, Yesu avuga neza. Haleluya! Yesu avuga neza. Iyo urwaye araza akakubwira neza. Iyo wamusenze, ukamwiringira, ukamwizera, akakubwira ati mu ijambo rituje, mu ijwi rituje, ati: "Humura mwana wanjye, uzakira." Mu gihe abaganga bose bakubwiye ngo iyi ndwara ntabwo tuyishoboye, ndetse n'ujya n'aha n'aha ntabwo bizagenda neza, kuko n'uwari urwaye nkawe ntabwo yagarutse amahoro. Aleluya! Yesu avuga neza. Aleluya! Ndakwifuriza ngo uyu mugoroba nawe wivuze kuvuga nka Yesu. Uyu munsi usaba Imana. Niyo mpamvu nakubwiye ngo ibice 5 umurongo wa 8, uboneze umutima wawe kugira ngo nawe ugire amahirwe, ugirire amahirwe imbere y'Uwiteka uyu munsi wo kugira ngo nawe uvuge nka Yesu. Yesu araryoha. Aleluya! Yesu ajya aryohera abantu bamwizeye neza, ugasanga umuntu yaburaye, ariko kubera ko afite Yesu aramuryoheye. Haleluya! Umuntu yambaye umwenda umwe, kubera ko afite Yesu ariko biramunejeje. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Yesu araryoha, Yesu araryoha. Ataryoshye ntabwo twaba turi hano. Haleluya! Yesu araryoha. Ufite abana araryoha, utabafite araryoha. Haleluya! Iyo ntaburagira ariko mwaravuganye, arakubwira ati: "Rero humura mwana wanjye, uzabyara abakobwa n'abahungu." Haleluya! Kabone niyo waba ureba mu maso y'abana b'abantu no muri ibyo byuma by'abana b'abantu, niyo myaka bashyizeho. Haleluya! Kuko iyo ari Imana iyishyiraho, ntabwo hano biba byaragenze kuriya, si byo ra? Uriya ni Yesu. Haleluya! Akakubwira ati: "Humura, kuko wavuganye nanjye, uzabyara." Haleluya! Ikiruta byose, buriya aragenda agafata umugabo wawe, akamukuramo bya bindi byo kwa se na se wabo, byo kwa banko n'abandi bose, by'inshuti mbi bagendana zose, by'abajyanama badafite Yesu, akabimukuramo, akabishyira ku ruhande. Haleluya! Akarushaho kugukunda no kugukundwa akasa, ndetse akanakwizera kubera Yesu. Haleluya! Yesu ni mwiza rero, tumukunde cyane. Haleluya! Tumwizere kandi tumwiringire. Kandi icyo nkundira, iyo Yesu yaje byose birahinduka. Haleluya! Yesu iyo yaje akagera ahantu uri wananiwe, abasha guhindura ibyanze guhinduka. Haleluya! Yesu iyo yaje agasanga ahantu uri bagufungiranye, abasha kugufungurira ukavamo. Haleluya! Yesu agusanga mu gahinda, akagukura mu gahinda, akagushyira mu munezero. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Reka dufatanye ijambo riri muri Luka ibice 7, kuva ku murongo wa 11 kugera ku wa 15 gusa. Badusomera tugafatanya kumva ayo magambo. Reka dusome ijambo, Luka 7:11. Titre iravuga ngo "Azura umwana w'umupfakazi". Bukeye ajya mu mudugudu witwa Nayini, abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe. Ageze hafi y'irembo ry'umudugudu, ahura n'abikoreye ikiriba, uwari wapfuye yari umwana w'ikinege, kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari baje bamuherekeje. Umwami Yesu amubonye, amugirira imbabazi, aramubwira ati: "Wirira." Yegera ikiriba, agikoraho, abacyikoreye barahagarara. Ati: "Muhungu, ndagutegetse, byuka." Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Yesu ngo yari arimo agenda, ngo n'abigishwa be n'abandi bantu bamukurikiye, ngo arangije ngo agera ahantu abantu bagiye gushyingura. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Ariko ntabwo bigeze batubwira ko bano bantu bagendaga barira. Mwabyumvishe ra? Hari ubwo batubwiye ko bano bantu bagendaga barira? Haleluya. Nuko ngo Yesu arareba, kubera bwa bugwaneza bwe, amaze kwitegereza abona uwo muntu ugiye gushyingura yuko ari umupfakazi, abona uwo muntu ugiye gushyingura yuko uwo mwana yari afite ari we wenyine. Haleluya, amugirira impuhwe. Haleluya. Buriya muri iriya miryango kera ukuntu byagendaga, nasomye Bibiliya, iyo wabaga umugabo wawe yarapfuye, warangiza n'abana bawe bagapfa, ntibitaga ku myaka ufite. Haleluya. Barakubwiraga bati: "Umwana wa nyuma urava kumushyingura, usubira muri famille y'iwanyu, cyangwa se ushaka ahandi hantu ujya." Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Nuko rero uyu mupfakazi ajya kugenda, kubera yuko bano bantu bari bazi neza yuko nta kindi gisigaye, bene wabo bari bamaze kugabana ibye. Ubyumve cyane, tugendane. Haleluya. Bari bamaze kugabana ibye, baravuga bati: "Kubera yuko nta kindi kintu ashigaje, yari umupfakazi, umugabo yarapfuye, yari afite umwana umwe w'ikinege, ndetse yapfuye, nta kindi kintu azongera kugaruka gushaka hano. Nimufate bino bintu mubigabane, isambu muyigabane, intebe muzigabane, amasafuriya n'amasahani mubigabane, buri kintu cyose, intebe muzigabane, kuko ibyo birangiye." Haleluya. Ngo nuko uwo mupfakazi agenda aherekeje umwana we, ariko afite agahinda k'urupfu rw'umwana we. Haleluya. N'ikibazo cy'ahantu ari bujye. Niyo mpamvu nakubwiye ngo Yesu avuga neza, Yesu avuga neza. Haleluya. Arangije, kuko nta wundi muntu wari umufitiye impuhwe, bari bamuherekeje nibyo, kubera yuko atari kwitwaza uwo mwana we w'umupfu. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Ariko Yesu ahantu abera mwiza, Yesu ahantu avugira neza, Yesu ahantu atandukaniye n'abandi, areba ibyo tutabona. Haleluya. Kandi akabishakira igisubizo. Haleluya. Iyo uri kwa Yesu, jya umwizera gusa. Iyo uri kwa Yesu, jya umwiringira gusa, ibindi bimusigire. Haleluya. Hari indirimbo nkunda cyane ivuga ngo: "Aracyariho, Yesu aracyariho, ntabwo azasaza." Haleluya. Ngo aracyariho, Yesu aracyariho, aracyariho, Yesu aracyariho, urupfu ntirwamuheranye, aracyariho, biganza bigaba amahoro, aracyariho. Aracyariho, Yesu aracyariho, aracyariho, Yesu aracyariho, urupfu ntirwamuheranye, aracyariho, biganza bigaba amahoro, aracyariho. Oh, aracyariho, Yesu aracyariho, aracyariho, Yesu aracyariho, urupfu ntirwamuheranye, aracyariho, biganza bigaba amahoro, aracyariho. Aracyariho, Yesu aracyariho. Haleluya, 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 haleluya. Yesu aracyariho. Twese kuri ubu. Urupfu ntirwamuheranye, aracyariho, biganza bigaba amahoro, aracyariho. Ariho, aracyakora, Yesu aracyakora, aracyakora, Yesu aracyakora. Urupfu ntirwamuheranya, aracyakora. Ibiganza bigaba amahoro, aracyakora. Aracyakora Yesu, aracyakora, aracyakora Yesu, aracyakora. Urupfu ntirwamuheranya, aracyakora. Ibiganza bigaba amahoro, aracyakora. Haleluya! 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 Aracyariho Yesu, haleluya. Twasomye amagambo meza ngo birangije ngo nuko ngo Yesu ngo yari afite intumwa ze, afite n'abantu baje kumureba. Bamwe baje bashaka ibitangaza, abandi baje kureba uwo ari we. Ariko arangije ngo abona wa mupfakazi, ngo abona yuko afite umwana w'ikinege, ngo kandi yamaze gupfa. Ngo aragenda aramwegera, ngo amaze kumwegera aramwitegereza, aramureba cyane, yitegereza ibibazo afite, yitegereza agahinda afite, yitegereza umuruho afite, yitegereza intimba afite. Aha ngo arangije aravuga ati: "Ntabwo namusiga gutya." Arangije aramubwira ngo: "Wirira." Haleluya! Ngiye kukubwira ngo nawe ngo muri uyu mugoroba wirira, wirira kuko uri kumwe na Yesu. Wirira, Yesu araje. Wirira, Yesu arahari. Wirira, Yesu arakureba. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Iki cyigisho ushobora gutekereza, cyangwa se iri jambo ushobora gutekereza ngo: "Mbese buriya wenda ko yavuze nta mutware Yesu?" Uko mbiyobewe ndabizi rwose, urumva. Ariko ni ukuvuga ngo ndagira ngo tuvuge Yesu, tumukunde, twumve turimo tumusenga, turimo tugenda, turimo. Niwicara ufite Yesu, nta makimbirane uzagirana na mugenzi wawe. Niwicara ufite Yesu, haleluya, hari ibyo uzirengagiza, ubitesha agaciro, ubirebe, ubibone nk'ubibambwe. Haleluya! Ubwo uwandika yakwandika ngo umutwe w'amagambo uravuga ngo, cyangwa titre iravuga ngo, haleluya, humura, Yesu aje kuguhuza n'igitangaza cyawe. Haleluya! Yesu aje kuguhuza n'igitangaza cyawe. Haleluya! Ya. Yesu nashimwe cyane. Ngo nuko Yesu yategereza uwo mupfakazi, areba abantu bari bamuherekeje, abona ni indyarya. Areba abantu bari bamuherekeje, abona ni abagome. Areba abantu bamuherekeje, abona bamwambuye. Haleluya! Ngo arangije aramubwira ngo: "Wirira." Yesu ashimwe cyane. Wirira, Yesu arakubwiye ngo wirira. Haleluya! Yesu arakubwiye ngo wirira. Niba waramusenze, ukamuhamagara, ukavuga ngo: "Yesu we, ngwino urebe." Haleluya! Ndakubwiye ngo arambwiye ngo nkutangarize itangazo rivuga ngo wirira. Haleluya! Uyu mugoroba ku itariki ya 26, Yesu avuganye nawe ngo wirira, kuko ari Yesu ubivuze, kuko ari Yesu ubikora, kuko ari Yesu ubirema. Arabitegeka bigakunda, arabirema bigakoreka. Haleluya! Uyu munsi nawe Yesu akusohokere mu mutima wawe. Haleluya! Akwigaragarize muri byose. Haleluya! Hari abajya baduherekeza, hari abajya batugenderera, hari abajya badusura, hari abajya badutumira, ariko ntabwo bafite ubushake mu mitima. Haleluya! Urabareba inyuma ukabona nyine ari abashyitsi beza, kavuga ati: "Karibu, nimufate intebe." Rimwe na rimwe rwose haba hari n'izo udafite ukuri kuri tekeri, ukavuga uti: "Batansuzugura, reka njye gutira mushuti wanjye, umuturanyi wanjye tubana neza." Warangiza bakaza bakicara, bamara kwicara, haleluya, Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya, haleluya! Kuko haba hajemo ba bandi bari baherekeje n'umupfakazi. Haleluya! Ha, bapfa guhaguruka aho ngaho gusa bakavuga ati: "Mbese wabibonye? Witegereje? Warebye?" Ati: "Ngewe burya nari ndimo ndeba muri ya nguni." Undi akakubwira ati: "Nari ndimo ndeba kuri plafond." Undi akakubwira ngo: "Narebaga mu kabati." Ariko humura, Yesu arabizi. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Ha, buri wese afite ibyo aje kureba, wowe ukizera ngo bansuye. Ibikombe byashyize mu kabati. Hey, ni inshuti. Plafond itarimo jimeri yiwe. Haleluya! Yesu ari maso, Yesu ari maso ku bamwiringiye, Yesu ari maso ku bamwizeye. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndakubwira ngo nawe ntuzajya ahantu Yesu atari. Haleluya! Ntuzateranira aho Yesu atari. Ah. Ariko umuntu wese watakiye Yesu, umuntu wese wahamagaye Yesu, haleluya, niyishime kuko amuvuzeho. Haleluya. Yesu akuvuzeho kuko ajya kukuvugaho yabanje kukwitegereza, amaze kukwitegereza areba ibibazo ufite, arangije arakubwira ngo humura wirira. Haleluya. Yesu akuvuzeho kuko yarebye ibyo wari ufite, wari urambyemo, ndetse bimwe waravuze uti nta kundi nabigenza, ibindi waravuze ngo byararangiye, ibindi warabihaye amazina urabyemera, ibindi waravuze ngo nuko bimera. Haleluya. Ariko Yesu aravuze ngo humura wirira. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Se munezerewe Imana. Haleluya. Ngo nuko rero ngo Yesu amaze kwitegereza neza, arebye ko umudamu ari ufite agahinda wenyine, ari urimo kurira muri ba bandi bose bagiye gushyingura. Haleluya. Hari undi yatubwiye ngo umudamu aramureba aramwitegereza, ngo arangije Yesu ngo aramubwira ngo wirira. Haleluya. Yesu nashimwe. Umudamu atangira kuvuga atahwi, atangira kuvuga ati nanjye mbonye mpumuriza, nanjye mbonye umuntu umbwira ngo komera, nanjye mbonye umuntu umbwira ngo ihangane. Birangije ba bantu bari bafashe bya bintu bye batangira kwitegereza Yesu, batangira kumureba, batangira kwimyoza, batangira kuvuga ngo uyu ni uwahe. Haleluya. Ariko ni Yesu watubambiwe ku musaraba i Golgotha, niwe ubikoze kandi niwe uri bubikore. Haleluya. Yesu nashimwe cyane, kuko bari bamaze kujyana ibyo bakeneye. Ntago bari bakeneye ko uwo mwana yazuka, ntago bari bakeneye ko uwo mumama yagira amahoro. Oya, bari bafite ibyo bashaka bamaze kwakira ndetse bamaze kugabana. Haleluya. Ariko Yesu araje abigaruze mu izina rye. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Hari ibyakunaniye, hari ibyo watakaje, hari ibyo wabuze, ariko Yesu araje abigaruze. Haleluya. Bamwe batangira kuvuga ati intebe nari najyanye nari nazikize kwa kanaka. Undi aravuga ati ibyo nari nafashe nari nafashemo avance. Undi aravuga ati ibyo nari nafashe nari nabihaye umuhungu wanjye ngabona uko yubaka urugo. Undi ati ibyo nari nafashe ni imyenda nari nayihaye umudamu wanjye. Ariko Yesu atanze itegeko, Yesu aravuze ngo wirira, Yesu aravuze ngo humura, biragaruka. Haleluya. Ha, biragaruka kuko ababitwaye baracyahari, naho byagiye haracyahari. Yesu arahareba, wowe nubwo utahareba kuko wari ufite agahinda n'umubabaro, Yesu ijisho rye rirahareba, ahagiye byose birabireba, ahagiye amafaranga arahareba, ahagiye buri kimwe cyawe cyose, ahagiye amazu, ahagiye buri kimwe arahareba Yesu, ahagiye akazi wari kubona arahareba. Haleluya. Ariko Yesu yabantumyeho. Haleluya. Ngo nuko rero arangije Yesu arareba aravuga ati aba bantu uburyo mbareba n'uburyo uyu mumama afite agahinda. Haleluya. Nizajya mvuga uyu mudamu nawe ujya uvuga ati ni njyewe. Haleluya. Nimvuga uyu mwana we uvuga uti ni njyewe, kuko yuko Yesu agiye kuza kumuzura ku mugaragaro, ndetse nta nubwo bimufata igihe kinini, arategeka gusa. Haleluya. Yesu yambwiye ngo hari ibyo aje gutegeka ku bantu be. Yesu yambwiye ngo hari ibyo aje gutegeka bikumazeho igihe. Haleluya. Kandi itegeko rya Yesu ntago rigomba amasitati. Oya. Yesu nashimwe cyane. Yesu niwe uviyora buri tegeko ryose ririho, konstitusiyo z'igihugu za buri bihugu ntago abigenderamo, ntago avuga ngo ndahera kuri murongo wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, ndanyura mu mudugudu, mu murenge, mu karere, ndanyura kuri minisitiri cyangwa nde. Hoya. Kandi nta kudeta akora. Haleluya. Yesu ntakora kudeta, akoresha ubumana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Buriya Yesu niwe musitari ku isi hose, uzitonde ubaririze. Haleluya. Yesu niwe musitari ushobora kugera ku isi hose, wagera ahantu wavuga Yesu abantu bakavuga ngo ame. Haleluya. Haleluya. Hey. Ariko umusitari w'umukire hano mu Rwanda ntacyo avuze. Wajya muri Amerika se bakamumenya? Kare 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 kare. Ndetse niyo yaba ari uwo muri Amerika, hari aho ujya bakakubwira ati: "Iryo zina ntiturizi, nta n'icyo ritubwiye." Ariko Yesu ni umugabo ukomeye. Yesu ku isi hose ni umusitari. Haleluya. Isi yose aremewe. Haremewe Yesu. Indakumirwa. Ndakumirwa Yesu. Mu kirere hari aho agera agasanga hari undi umuruta, ariko Yesu ntaho yagera ngo abone undi umuri hejuru. Ni indakumirwa. Yesu we. Ku isi yose Hallelujah. arayoboye. Ku isi yose. Ni umwami, amen. Haleluya. Ngo nuko Yesu ngo arangije ngo arareba, ngo aritegereza, aravuga ati: "Nimushyire icyo kiriba hasi." Batangira guhindukira. Siko twasomyera? Ngo aravuga ngo: "Nimugishyire hasi." Haleluya. Yesu nashimwe cyane, kuko hari igihe wigeze gusenga, hari igihe wigeze guhamagara, ndetse umara iminsi 3 cyangwa 7 urasenga, uvuga uti: "Uwiteka we, wandengeye koko, ko noneho ubona ngiye gukorwa n'isoni, ko noneho ubona byarangiye, ko noneho ubona nta A B C D E, mbese ibimenyetso byo kumwara ubyujuje." Haleluya. Ariko Yesu ngo arangije aravuga ngo: "Nimushyire icyo kiriba hasi." Haleluya, haleluya. Ibyawe nawe kubishyira hasi ni ukubizanira Yesu. Haleluya. Buriya hari igihe umuntu asenga, ugasenga cyane, ugasenga y'amanywa, ugasenga y'ijoro, ugasenga yo mu mazi. Yesu we, niba hari amasengesho arushya nayo mu mazi, ndetse atari meza. Haleluya. Ugahagarara mu mazi, wajya kubona ukabona hajemo imisundwa, ariko kubera ko icyakujyanyemo kitari cyakemuka, ukavuga uti: "Yesu, ubane nanjye." Haleluya. Ugasenga, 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 bikagira ubwo ijwi rigenda, bikagera ubwo amaguru aruha, bikagera ubwo umutima wawe wumva noneho ikintu ugomba gusabana nacyo, ukavuga uti: "Uwiteka Mana yanjye, ni wowe ndi imbere yawe, nta kindi." Nturi buvemo ngo uragenda usange cyakemutse, uri buvemo ahubwo usange cyamaze kwiyongera, kuko iyo ikigeragezo cyamaze kuba kirekire kirivugira. Haleluya. Ntabwo ari ngombwa yo kugitangira amatangazo. Reka, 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 reka. Urahita kikavuga, kimera nka za nzogera. Haleluya. Yesu yashimwe cyane. Urahita kikavuga, kikavuza inzogera: "Arakennye hehe." Urahita kikavuga, kirangiza kikavuga cyane, ndetse watambuka gahoro inzogera zikarushaho kuvuga: "Yabuze urubyaro." Haleluya, haleluya. Urahita kikavuga. Ikigeragezo cyakomeye kirivugira. Haleluya. Zerubabeli yari yarasenze igihe kirekire. Naje gutekereza cyane, numva ukuntu yasenze kugira ngo Yesu amwibuke, sanga ni igihe kirekire. Ngira ngo yasenze amasengesho nk'ayo nababwiraga, ariko arategereza, araheba. Ariko Uwiteka aza kureba, aritegereza, aravuga ati: "Zerubabeli, warasenze, ariko uyu munsi ndaje." Hareruya. Uyu munsi nje gutegeka, uyu munsi nje kuvuga. Mbese wa musozi we, imbere y'umugaragu wanjye wiyita iki? Hareruya. Mbese ibikuri imbere uyu munsi byiyita iki? Ngiye gutegeka, ndabitegetse, nibimanuke, nibimanuke, ndetse bigere hasi, ndetse bimanuke bishireho. Wa musozi we, numanuke, numanuke ugere hasi, uva imbere y'umugaragu wanjye, uva imbere ya Eduwari, uva imbere ya Karisiti, uva imbere ya Shantari, uva imbere y'abandi. Oh haleluya. Umanuke, ndetse agukandagireho, uhinduke ikibaya, buri muntu wese abone ko ndi Uwiteka wategetse ngo kurwaho. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Wiyita n'imbere. Wiyita iki? Ese ikiri imbere yawe cyita iki? Icyawe ni wowe ukizi. Nakubwiye ngo iyo gikomeye kirivugira. Hari n'igihe ugenda inzogera zikavuga, ugashaka kuzihisha bikanga. Haleluya. Ntiwazishyira mu ishakoshi nziza, ntiwazishyira mu modoka nziza, kiravuga cyane. Ahubwo ntiwagishyira mu nzu nziza, kiravuga cyane ahubwo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ese kiyita iki imbere y'uwasenze? Kigeze mu nzu nziza niho kivuga. Yewe we Mu modoka nziza. Yesu nashimwe cyane. Niho kizamura ijwi. Kigera muri ya miryango bakingura igira gutya ngo bayita karibu, murayizi? Haleluya. Imiryango yo ku nzu z'abakire ngo bayita karibu. Iyo bayikinguye ngo baravuga ngo karibu sana. Urumva? Haleluya! Kuko bafite icyo bagiye kukwereka. Ariko nawe uyu munsi ubereke Yesu. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Ngo ufite Yesu aba afite byose. Ufite Yesu nta kimukanga. Haleluya! Ufite Yesu nanza aba afite byose. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Haleluya! Ngo nuko rero Yesu arangije ngo areba cya kiriba, ngo amaze kukireba ngo arangije. Muribuka ijambo twasomye hejuru, topic y'ijambo, ijambo ryatubwiye ngo iki? Ngo Yesu aje kugira ati, Yesu aje kuduhuza n'igitangaza cyacu. Haleluya! Igitangaza cy'uyu mudamu cyari uko umwana we yazuka mu bintu atatekereza ko bitabaho. Haleluya! Ariko ndagira ngo utangarize mu izina ry'Uwiteka ko nawe hari iki mugoroba Imana igiye kurema igitangaza kuri bimwe wabonaga byari byarapfuye. Haleluya! Ngo nuko Yesu aratambuka, ngo amaze gutambuka ngo aragenda aregera. Biza kumera nk'igihe Yesu ngo yari ari mu materaniro, ngo nuko ngo yagiye mu nzu y'umuntu, nta nubwo yariye kuko nta nzu yagiraga, nta nubwo rwari n'urusengero. Ngo arangije ajyamo, ngo abantu barizera, ngo baheke ikirema. Ngo bamaze kugiheka, ngo baraza bigira inama, baravuga ati n'ubundi iki kirema ntabwo tugisubiza ngo tugishobore, kuko kitari butwishyure, kuko kitari buduhembe. Ariko uyu muntu ubwo ajya akiza abandi, agikize cyangwa kireke. Ngo burira inzu. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Ngo bamaze kurira inzu, ngo bagera hejuru, ngo bapimanya n'aho Yesu ari, ngo barangije inzu barayisambura, ngo barangije barakirekura ngo dum. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Ngo nuko kigwa kuri Yesu. Haleluya! Nagira ngo nawe ibintu byawe uyu munsi ubimanure, upima aho Yesu ari, upima aho umushakira, upima aho wamubonera, ubimanurire kuri Yesu. Haleluya! Ngo nuko Yesu kwa kundi nababwiye agira neza, avuga neza. Ntiyavuga ngo ibi bicucu bintuyeho n'umuntu ni ibyahe, ntiyavuga ngo iki ngiki ni icyahe. Oya, aravuga ati rata nawe uri umwana wanjye. Haleluya! Nubwo uri umusinzi uri umwana wanjye, nubwo uri umurozi uri umwana wanjye, nubwo uri umujura uri umwana wanjye. Haleluya! Haleluya! Ngo nuko Yesu ngo arangije aravuga ngo ndagukijije. Haleluya! Ngo nuko, haleluya, batangazwa nuko babonye agarutse ari muzima. Ubu ni Yesu mbabwira. Haleluya! Yesu rero ngo arangije, tugaruke. Haleluya! Ariko turi kumwe. Haleluya! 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 Yesu ashimwe cyane. Burya rero iyo bundi nziza ikanga abazimu, namenye yuko ari haleluya witunatuna ukayiyumvamo, wamara kuyiyumvamo ukayisunika ukayikubita, baseka bagira gute, ugasigara uhungetwa, ukumva ko hateye haleluya. Haleluya! Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Naho gutera haleluya, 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 binaguhangariya. Hari Yesu uza kureba imirimo. Haleluya yo mu mikino. Haleluya, haleluya. Yo ntabwo yakagabanya. Reka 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 reka. Yose yasunika umudayimoni ahita akubwira ati karibu urata, we uri inshuti yanjye, karibu urata twegerane, ngwino dupfumbatane, ngwino duhure, ngwino unyegere. Hehe, nari mfite imbeho ngwino, nari mfite agahinda ngwino. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Haha, Yesu nashimwe. Hari indirimbo ivuga ngo tumukorera azaduhemba. Uramuhingira se? Uramuvomera se? Utegekewe kumuramya no kumuhimbaza no kumubwira batamuzi, kuko akurimo. Niba atakurimo ntacyo uri bujyane. Urajyana iki se? Haleluya! Wakwaka ideni uri muri CRB? Reka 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 reka, ntabwo byakunda. Ariko mureke dushake Yesu, mureke dushake Yesu. Haleluya. Ngo nuko arangije Yesu ngo aravuga ngo mushyire icyo kiriba hasi, sibyo? Tugeze kuri 3. Aravuga ati nimushyire icyo kiriba hasi, ngo aracyitegereza. Nawe arimo aritegereza ibyawe, ngo aracyitegereza, yitegereza ubukode kubera ko wabuze kwishyura. Ariko Yesu asenga, dandorode akajya kubwira ati ngaho gerageza da. Urumva? Haleluya. Uwo ni Yesu. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Warivuje ariko urangije imiti bakwandikiye wabuze icyo kuyishyura, ariko Yesu akavuga ati ntabwo indwara iri bukwice, humura ndimo ndagerageza. Haleluya. Ngo Yesu aramureba, ngo amaze kumureba ngo aramwitegereza, abona ko ari we mwana wenyine nyina yari afite, abona ko ari ko gaciro yari afite. Haleluya. Yesu nashimwe. Se turi kumwe? Haleluya. Ngo abona yuko ariko agaciro nyina yari afite, niwe wari umubeshejeho, niwe wari kuzamutunga, niwe wari kuzamugirira umumaro, niwe wari kuzamucungura, ni niwe watumaga afite ahaba. Haleluya. Ngo nuko Yesu ngo arangije ngo aritegereza, aravuga ati nje gukuraho amategeko, nje kunesha, nze gutesha agaciro aba bose bari bavuze ngo byarangiye, ariko kuko ndi Yesu ngiye gukora none ahangaha, ntawe ngishije inama, ntawe mbajije. Arategeka, aregera ikiriba. Amaze kwegera ikiriba, wegere ku cyawe, ngo amaze kucyegera ngo arangije Yesu arambura ikiganza ngo aravuga ngo haguruka, byuka, uvuga. Haleluya. Ngo arangije aravuga ngo byuka kandi uvuge. Haleluya. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ngo nuko umwana arabyuka arangije aravuga, nuko birangije ba bantu bose bari bajyanye bya bintu bya mudamu batangira kumwegera, abandi batangira kugenda, kuko bari bazi ko imigambi yabo Yesu yayiburishemo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ngo umwana aba muzima. Haleluya. Umwana aba muzima. Haleluya. Ngo amaze kuba muzima, amaze kuba muzima, umudamu nawe aritegereza kuko yarabonye icyo kuvugiraho. Haleluya. Si nawe Imana iguha icyo kuvugiraho? Haleluya. Nawe Imana iguha icyo kuvugiraho kuri uyu mugoroba. Haleluya. Yesu nashimwe. Ngo umumama arangije aritegereza, yitegereza umwana we, yitegereza ko agiye gusubirana agaciro, yitegereza ko asubiranye umwana we, aravuga ati ntashimye Uwiteka naba ndingayi. Arangije aravuga ngo haleluya. Yesu nashimwe cyane, kuko umutima we wari ufite ibyiringiro, wari ufite ibyishimo, wari ufite umunezero, kuko yarabonye umwana we. Arangije asa nkaho yaririmbiriye Theo ngo bose babireba uzashima Imana, bose babireba icyubahiro cyayo ukiheba kureba. Tumugabo Danieli baramwanze, baramwanze maze bajya inama, bajya inama nawe asenga Imana, bamuha intare, intare ziratinya kandi izo ntare kandi zirashonje, ajyamo babiri atabarwa bareba. Haleluya. Amen. Haleluya. Atabarwa bose bahari, nta n'umwe wasubiye mu rugo, nta n'umwe bari butume ngo babwire amakuru, amakuru bayirebera. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Natwe Yesu nikaje gukora. Haleluya. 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 Yesu nashimwe cyane. Se murumva ari byiza? Murumva ari byo? Byabafashije? Dukomeze tugende. Haleluya. Yesu nashimwe. Kunde banafashijwe kubarusha kandi ari amakosa. Bafashijwe. Haleluya. Gitangaza kirabaye. Haleluya. Cyari gitegerejwe nuko umwana yari kuzuka. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ku irembo ry'igisuzuguriro wari uriho niho Yesu aje kugusanga agutabarire. Haleluya! Ku irembo ry'igisuzuguriro cy'ikibazo wari ufite niho Yesu agiye kuza gusanga agutabarire. Haleluya! Nkagutangariza ijambo rikubwira ngo wijya gushyingura, ntukigiye kwirimbi mu izina rya Yesu. Haleluya! Ntukigiye gushyingura mu izina rya Yesu. Haleluya! Hari ibyawe byasinziriye, hari ibyawe biryamye, Yesu aje kubyutsa, ndetse namara kubitegeka, kuko Yesu ari we utegeka, nahagera ategeka ubukwe bwari bwarasinziriye ngo nimubyuke, nimukanguke, kandi muvuge bigaragare yuko ubukwe bwabaye. Haleluya! Uburwayi bwari bukuriho Yesu arawutegetse ngo haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yesu yahageze abasha gutegeka, Yesu yahageze abasha guhindura. Ndagira ngo nkubwire ngo muri uyu mugoroba Yesu aravuze ngo ibyawe byari bisinziriye, ibyawe byari byarasinziriye, byarasinzirijwe n'abadayimoni, byarasinzirijwe n'abarozi, byarasinzirijwe n'abagome. Yesu arabitegetse ngo nibikanguke, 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 nibikanguke. Nibimara gukanguka maze bivuge bigaragare ko ari Yesu ubitegetse mu izina rya Yesu. Haleluya! Yesu ni mwiza, Yesu ni mwiza. Ibintu byose byawe ndetse n'ibyari bikuriho ndetse n'ibyo wemeye ukabyemera utari kubyemera, n'ibyakugiyeho ukarwana ukagerageza ku mafaranga, ku bwenge bwawe. Haleluya! Yesu nashimwe. Byarangiza bikagusuzugura, ariko uyu munsi ndagutangariza ngo haje umugabo ukomeye witwa Yesu uje kubirangiza akanategeka. Nta nama, nta nama, nta mugambi wundi, ahubwo icyo yitayeho ari ukukugirira neza. Arabitegetse ngo nibibyuke mu izina rya Yesu, nibirangiza bivuge, bivugane n'abari barabitumye, bivugane n'abari barabikoze, bivugane n'abari baguhanze amaso, bivugane n'abari bazi ko bitazashoboka. Imana ibahe umugisha kandi Yesu abishimire.